Amazi hafa aho ngaho ya kabiri amashanyarazi ya gatatu ku mihanda yego ari byo twumva abandi batumva ariko twe nkuko turaha kuri muzehe gifuzi cyacu kiri hano nimba ubonye umwana nkabita mama ibo bazita marine ziri ku muhanda wirinda kugenda umushyira igitsuri ahubwo ukamufata akaboko ukamasha kumuganiriza ukamugira inama nkuko bajya baza ati wampaye ijana ese wampaye na desa nkajya kwigurira karindazi gutora yego ni na munyarwanda bakibwiriza gutora yego byagenze bite turabizi ko tugomba gutora yego bitewe naho umusaza tugejeje The Choice Live urastabwana ndi kubukeka kandi kwa kundi nange nabyisanze mureze ngo bimeze bite ara ariko turareba hari ruguru muri kamera na wasi Shani wape no munwa munini ubwo nana yimira. Nokuri yawe. Imeze. Mwireba nk'ibintu ma muri manda, ndiba nk'ibintu ndiba njundebe. Ndakureba cyane. Nyisho umuntu ma. Umoya ntago turema. Shakwica umwe uri mureme bane ariko twa ntago turema. Yose gira oje ni je warema. Oya ntago nakurema, nese nakurema gute wakica umuntu tari bureme. Imeze bite si mihanda. Imihanda ikomeje kugorana mbaraga ariko ni gake gake yagenze bite byagenze uko bibona none wandakariye byatari wapi ni ukubera izuba ariko rirarenze ubu tugiye kubanza mbese ni byimagerere bigengere hano oya biterwa naho wabanje kunyura kuko ujya kuza ntago wadutegusha ariko nari bituma wisa kuza mani dore inzoga Njye ni igipfuso kiba mu muhanda imihanda byabaye danje banyita bigira abagabo korode ariko mu muhanda banyita ko ndi badman ni kugipfuse ni kugipfuse niho ta president nako yavuze ngo ni kugipfuse ni kugipfuse njyewe aha nato mfite imyaka 35 ruko yakora ntazatora gute 76 uretse gato uzi kugaragara ko umuntu ufite imyaka 22 nibiri umuntu ufite 22 nako yemeye kwinjira hano mu kabari Ni inzara niri zuba urabona kuryirirwaho umuntu aba ninzo bagenda kugikara nkubo nange naje ndi inzobe nsa nkawe waturutse ni mbandaze munsi ya gahoromani ageze ikigarute uciye zakabuga zakabuga ari nageze ikigare gute naje mu ikarita ariko ubona rakoze sinayikwirwamo ariko musaza arare kuvanga ngo umwana w'imihanda Ngura umwana y'imihanda ari. Ubaye n'ubundi kwa kariho duhigira batwita b'imihanda. Bitwa ngukise. Nitwa Mutsinda Shyaka Gilbert. Ariko banze ku zina rya Kanombe. Kanombe. Yes. Wewe witwa Badman. Bad ni kugipfuse. Izina rya njye ngo ni iri. Bigira abagabo korode. Hanyuma Badman ni kugipfuse. Ni kugipfuse rero na president yaduhaye ubwigenge aravuga ati gutora no kugipfuse. Niyo se nago rero no mu tipe. Ni kugipfuse iyo byanze kugipfuse mbwira impamvu eshanu uzatora kugipfunze impamvu eshanu zonyine uzatora kugipfunze kugipfuse nuko muzehe wacu tumwubaha turanamukunda cyane yatumye njyewe rero bama kuntu umuntu ubwo niba ngufashe mu mafoto ubwo ndaguhana usigaye wihanira njye ndaguhana kwihanira mani leta irabya kwihanira rero kwihanira rero ntabwo kwihanira njye nkukubita njyewe nyuma yari kamera Rastaman, you must have it. Ni neza boy, Ibanje. Nambaye mu bicu nawe urabibona n'ukambaza icyo usenga. Nimo kubaza padiri yambaye ishapu urubona karumu. Karumu. Sasa ngote. Padiri sana musaserdote. Nje niko nabyize. Ese padiri na musenyeri batandukanye. Padiri na musenyeri na nubwo bivugwa kimwe na nubwo byandikwa kimwe. Hanyuma witwa nde? Banyita mbari Mombasa. Nsanga ukora nyabwo gose? Nkorera I Kigali. Kuri twi twa mbari Mombasa. Kuri twi twa mbari Mombasa. Izina ni rikujije umubyeyi niwe wari inyise. Keretse yo nchingo yiteguriye umubyeyi niwe abaza impamvu yari inyise. Ah, ukorera hano nyabwo gogo? Eh, nkorera Kigali nyabwo gogo. Ukora iki? Genda mu security Kigali. Uri mu security. Eh, ndo timwicaye mu security benshi. Hano hano twicaye.
ni benshi ariko ubusanzwe nyine turaba security Kigali nk'akazi nyine turimo urinda yanshinzwe batwara abantu n'ibintu abanyonzi abamotari oya jewe nshinzwe batwara abantu n'ibintu ku magare no siyumbwire mu gatsata tawuneri yose ndayishinzwe Capitale. Hey. Yendo musangira ngendo nako ndumusana. Okay. Ari bari kutsanga gakya. Eka bironda ko yo dukomeze twice ngwaga si. Karakaboreka itakaza. Nose turakakoresha turi kuganira ma. Wa nta kibazo. Urega nawe tuba twana kwishimiye kandi ko banze bugatamo gakya gakya. Eh. Aho urabizerega nawe ugiye gwenge kanu. Bitewe n'ibyo bintu fite hano. Nawe urabizi cyaka kibari nk'icyorezo ni kwako. Iba yita bironda. Ibaga bironda. Ahubwo nkawumbaza ayo makuru. Wewe witwa nde? Ni nitwa Kiza. Ankorera the choice. Umva yana. Umva. Ino inzoga bayita bironda. Uko wowe ija hano nuko waje muri bironda. Ariko ko tatuza na bironda bimeze gute. Ngiyo sura ifite. Bironda. Reka nyumve. Yego rat. Uri kumbwira? Nakubaje bakwita nde? Nitwa Kiza. Rimwe cyonyene se nitwa Kiza the choice. Aha, nabiri yonyene. Ayo nayo bakwita, wewe witwa nde? Nanye nita Kiza. Aha. Bakwita Kiza. Wewe ayo nayo bakwita, kuko bakwita Kiza. Wewe witwa nde? Nitwa the choice. Eh, iryo se nakore kaze. Kuri kunuka. Nama yewe nama. Ngo the choice. Ako ni enjoy. Nabyumveza ko ari enjoy. Turi mu enjoy rero. Turi mu enjoy. We press. Watuza ne birundi. Mana we. Uretse. Ni wa we. Nata nyibye. Nje ndikuvugana na rasta. Dire ngibironda ya Isaac. Nikora. Ufite gahunda gutora? Gutora yego ni namunyarwanda bakibwiriza gutora yego. Byagenze bite? Turabizi ko tugomba gutora yego bitewe naho umusaza tugejeje. Uzatora umusaza. Njewe ni yego ni yego. Ngimpamve cyane zo gutora muve. Aha ndaje zikubwire nk'umusaza watugejeje ku iterambere ry'iki gihugu. Impamvu ya mbere yo gutora muze. Icya mbere yubatse abanyarwanda. Iterambere icya gatatu. Icya mbere amahoro. Iterambere ubumwe bw'abanyarwanda bwacu n'umutekano. Ikindi ni ukwishyura ukizana mu gihugu cyacu. Ikindi aduha mituweli, yatanze n'amatungo maramagira inka, abana bacu banywa amata, nta mwana ukirwaye bwake mu iki gihugu. Njye nitwa Simon Emmanuel ngibi gihanga. Njyewe nkorera Nyabugogo. Okay. Umwuga ni karani ngufu. Yes. Amazina? Sa Emmanuel. Ukavuka ihuye. Okay. Ufite tatu yisumbuye? Ataratu yisumbuye ndafite huko. Awize. Amwe yarangije. Oya. Yadi from and after. Hanyuma se yandi. Naranize nje ntago ndijije. Uzi cyongereza? Kuko I am speaking English. Aha, you speak English? Yes. I am speaking English. Serious? Every day, every noun. Can you talk in English? Yes. Yes. Sure. Yes, what's I'm sure. What's your name? My name is Simon Emmanuel. What you do? I'm doing from... What you do? What I do? Hey, what you do? I am doing... Hey. Okay, where do you live? Eh? What? Where do you live? Sema. Hey. Ah. I am doing Karama Luhondo. Karama. You doing Karama? Oh yeah. My village. Your village. Karama. Karama. Yes. Okay, kamanza kandi zera trambwi impamve cyano azatoramuze. Turavugana. Yego, wewe ugira turavugana. Yego, ratrasta. Impamvu ya mbere warugiye kuyimbwira. Wowe uzatoramuze. Uraya mbwi impamvu, nawe mbwira impamvu zawe. Ya impamvu ya mbere ni ugutora yego. Nk'umusaza watumye agaciro tumenya ko turi abanyarwanda. Yego, iyo ni ya mbere. Ya kabiri. Kabiri.
cyakabiri ngomba kukubwira nuko twese nk'abanyarwanda twamenye ubumwe bw'abanyarwanda tukamenya agaciro nk'abanyarwanda tukagira umuti nukuvuga ngo ya gatatu nicaye mu gihugu kidafite ikibazo umutekano i Rwanda iwacu twasaguriye amahanga kuko iwacu turishoboye uzatorera he rero nzatorera tawuneri ni Kigali uzatorera muri Kigali uvuka hehe vuka Iburasirazuba agana he Nyagatare njyewe nzi Kinyarwanda ntabwo nzi igikonyine igako mu Bugesera ariko urasa nk'abasirikare asa n'abasirikare oya ngwino wegera egera hino tuganire egera hino yego arahari kamera yego kugira ngo nishimire neza ikintu cyabaza oya nta kibazo nubwo umva nyine mubwiye kugira ngo nishimire neza ikintu cyabazanye umva se mwaje kugira ngo mwishimire kugira ngo muganire n'abanyarwanda kugira ngo tuzabashe gutora iki bivuge uzatorera he wowe mu mujyi wa Kigali hagana umurenge wa Kigali itonde mayo kwereka umurenge ukaba kwereka uri kuri kamera uri kuri yego rat hajya wowe watuga impamvu shane zawe uri gukigiriza kamera yego rati impamvu shane zawe ubundi rat twebwe ubundi dukora akazi ka taxi vero yego rat ubusonye neza gutwara abantu n'ibintu kandi muzeye yabemereye mu twari gato umusaza turamwemera buriye none se mubaze rat itariki yacu yego kandi hanajya n'abantu itariki yo gutora rero ni 10 nizo neshanu rata nkubaze umva rata nkwibarize uretse mwibaze rat kubera iki bahisemo gutora ku itariki 15 buriya ni ibintu biba byaturutse hejuru muri komisiyo y'amatora bakatugeraho bakatubwira ati itariki ni iyi 15 zo kwa karindwi itariki 15 rero izo tariki rero kuba barazihisemo buriya ntago nakubwira ngo bazihisemo gutya ariko ubundi ni ibintu biba byarateguwe yego biturutse hejuru impamvu eshanu zawe rero uzatora muzehe muzehe buraya tugejeho byinshi impamvu ya mbere amazi hafi aho ngaho iya kabiri amashanyarazi ku mihanda myiza cyane none ubu turi no mu muhanda turatwara vero winjiza amafaranga angahe ku igare si vero winjiza amafaranga angahe ku igare ku munsi ibihumbi byo bitanu ntago nabibona ariko warakiza ufite umugore n'abana ufite abana bangahe batatu abana batatu umuhungu umwe n'abakobwa babiri urabateganyiriza iki rero umva ukurikiza ukubona igihugu ubu mfite ikibanza naguriye umuhungu wanjye umwe iwacu ku isambu hagana he kamonyi muri kamonyi hano hepfo angahe hirya hariya rwose ariko uri n'umukire ubwo nanjye ndanatuye ndanatuye umugore niho aba njyewe ni ugupagasa hano i Kigali oya njyewe ntaha ibyo ntabwo nabikora njyewe si ntaha buri munsi ahubwo ntaha wenda gatatu mu kwezi ni gutaha kuko mba ndimo gupagasa nyine ndimo gukaraga ka kagare gitanu ku munsi ku cyumweru winjiza angahe ndakibona mu cyumweru simbura veni yawe ari ku mufuka uvuga ati yanjye nariye nanasomye kabironda nkaka kabironda umwe twabironda tungahe ku munsi dutatu ukarya nkangahe igihumbi urya igihumbi ukarya ukanywa bironda eshatu bironda imwe nangahe bironda ni 300 hano uba wumva suretse inzoga wabi aya ntabwo nakareka kantera morari uretse ibirori nta kintu waba ntabwo nayireka
ahubwo kantera imbaraga nkakomeza ugakomeza ukanyoka kuvuga ngo mu gitondo nakujya mu mwaka cyangwa kwa Bironde reka rebe icaye wapi yego yego ubundi ndagakurura ka basketi natu musaza bumva inzoga ifashe kimu mubiri umu inzoga ni mucyura buhoro kandi buriya no kuvuga ngo buriya ntago twaganirira ku cyaye na oya umwe cyangwa kangwe no kuvuga ngo ubu ngubu ntago byashoboka ikintu cy'ambere kiza kibaho agacupa kaguza nago abagenzi bawo gusa ntago ka mwaganira ku namaze gusenyera cyaze senyera umugabo mugenzi wawe ahubwo mujyana inama kandi kiza dukunda ka gacupa ntago kwica gahunda y'umuntu ahubwo ushaka kugasoma uvuga ngo kabakoroshye ati nge nubwo nkanyweye ngiye mu kazi ngawambwira inama eshatu umuntu wa kano kantu yakugiriye zikagufasha ureba hari ndeba hari yose inama eshatu umuntu yakugiriye muri kumwaka kantu zigakora yes no kuvuga ngo ngiyewe nkigera mwaka kazi kuko aba nabafatanya bikorwa turakorana mu kazi ngiyewe naraje nganira nabagenzi banje nkuko ngana n'uyu mugabo ngiye nari umusore ntandaraza ntarashaka umugore warashatse cyane mfite umuryango abana bangaye n'umugore mfite umwana umwe na madame umugore umwe mfite umugore umwe n'umwana araguhagira se cyane arananyura ndamukunda cyane abahese turabana ni Kigali ni byiza cyane ubasha kumutunga umeze neza kandi umuntu agacupa urana ari cyo mbahese okay ngai mani ngai ngawunyihira zarata za mpamvu eshatu zawe bako inama eshatu bakugiriye umuntu wako kwicupa kugira inama bati inama eshatu nuzi kurikiza ukanaze kurikiza ugasanga nize inama eshatu ntarajya mwaka kazi kuko nkuko nanjye natwaraga nakoraga kazi ka taxi naraje nkajya ngana n'abagenzi banje barambwiye atari ko no gukora aka kazi wahindura ubuzima bangira inama nkuko twiceye gutya yo kujya mwaka kazi akazi nkageramo nkikageramo bitewe n'imyaka umuntu abafite umugabo mugenzi wanjye arambwira ati nkuko twiceye gutya atari ko buriya imyaka ugezemo wanashaka umudamu kandi ukuba ku muryango yes umudamu ndamushaka gutwara tumeze neza nta kibazo umwana wanjye aracyari mutoya kwibarutse vuba nta kibazo rwose yes none se rata uzatura he nza ni kugipfunze nge nzatorera ku murenge wa Kanyenya kuko ni nawo mbamo yes impamvu eshanu zawe zo gutora rero impamvu eshanu zo gutora ubu tuvugana tureba hariya ubu tuvugana impamvu eshanu mfite ngiyewe muri ngiyewe agaciro ka mbere umusaza aduhaye agaciro kandi aduhano kwisanzura no kandi igihugu dufite kirimo umutekano naho twicaye nta muntu ubudukoma aho twicaye tuba tuzi ko dufite igihugu kirimo umutekano impamvu ya mbere tubikesha muzehe wacu kandi yaduhaye mituweli aduha amatungo abatishoboye dushyira mu mazu yabaye mituweli abana amatungo yo korora amuriro ku muhanda amazi byose birahari nta n'impamvu tugomba kuzamutengwa kandi tuzamushyigikira kandi turi kumwitana uba wumva na muzehe wamusaba iki kano kanyira musuwe na muzehe ni biki bibiri wamusaba muzehe ikintu cya mbere namusaba cyangwa icyo namwifuriza kuko ntago nasaba hasaba abashoboye gusaba ahubwo ngiye icyo namwifuriza ni ukuzakomeza akatuyobora nk'umunyarwanda kandi Imana ijye murinda mu buzima bwa buri munsi ahajya Imana ijye igendana nayo kandi bazamutora ijana ku ijana ibyo wumva hari ibyo abandi batumva yego hari ibyo twumva abandi batumva ariko twe nk'uko turi aha kuri muzehe gipfunsi cyacu kiri hano ni bike bibi wasaba muzehe umusaza ubundi ubundi akazi dufite tugakomeza ubundi umusaza ni uwacu kikomereze cyane twakomeza urwanda ya mikoro byagenze bite wifatana gufatana nayo byagenze bite ukuvuga ngo witwa n'ubundi banjye Sibomana Alphonse ukora iki njye ni ukuvuga ngo muri akazi k'ubunyonzi ariko muzehe Paul Kagame bari baratwirukanye mu bunyonzi yaravuze ati abari abahungu ntabwo aribo bateza impanuka mu muhanda mureke bakore icyo ni icya mbere mushimira icya kabiri noneho yaduhaye byinshi muzehe yaduhaye mituweli
aduhagira inka mu Nyarwanda hari na byinshi byinshi cyane dore cyo navuga muzehe ubu turatekana amahe n'umutekano sigaye wagera mu gisaka dore cyo nabwira muzehe muzehe nakomeza tore genda bivuze nk'umuhungu atorwe akomeza tuyobore Uzi ikintu nkundira muze ni umutekano umwe ariko nguri n'umugadi umugadi uzi ibyo ari umugadi ni umurinzi nibyo umurinzi shimira muze uri umusekiriteri ine bamwirukanye muri mirongo irindwi n'icyenda arangije aravuga ati ariko nubwo ngenza akaro ariko ubu twicaye mu Rwanda utekanye u Rwanda ruratekanye rumeze neza yego yego natwe ubuzima hano ku gasima bumeze ubuzima busanzwe igihugu cyubatse amahoro n'umutekano muri iki gihugu cyacu tumeze nka neza nk'amavuta nk'uko umuntu afata amavuta akisiga ariko dufite uwo tubikesha umusaza tariki enye z'ukwezi kwa karindwi twibuka umunsi w'intwari z'ukwa karindwi cumi n'eshanu twibuka umunsi ntabwo kibyibuka aya ndashaje kwibohora twibohoye ibibazo twari dufite gicendera na kangahe bivuze iki rero bivuze iki tariki biriya bivuga ko twebwe ubuzima twarimo twabuvuyemo ubu ngubu hasigaye ubu ngubu tumeze neza mu gihugu cyacu none se itariki ya mbere y'ukwa karindwi abiri iya mbere z'ukwa karindwi iya mbere z'ukwa karindwi n'umunsi w'intwari enye ni umunsi wo kwibohora iya mbere ni igihugu iya mbere ni umunsi w'ubwigenge bw'igihugu byakunani independence day bivuga iki independence day bivuga iki nyambwiye ko mwize uyu muvandimwe wese byagenze uyu ni ikiragi ariko afite n'aho yatugejeje umusaza wari uzi ko ari uwacu ndabizi ko ari uwanyu uriya musaza ahubwo uriya musaza njye nina mutore imana izabimbaza reka tugarukire kwa rasita ijambo rimwe yego ni ukuvuga ngo mu mahoro y'igihugu cyacu turishyira tukizana umutekano turafite turarya tukanywa tukanarya kandi tubikesha umuvandimwe wacu njyewe biri ku mutima wanjye ntabwo ndi ku mutima w'abandi ariko njyewe ni ijana ku ijana rwose umunsi w'ubwigenge bivuze iki umunsi w'ubwigenge ni wa munsi kwa ba bakorone badutambutseho
turabiyambura tugira ubwenge bwacu uzi igifaransa uzi igifaransa ngo tubwire ukuntu ukunda muzehe mu gifaransa muzehe ukuntu mukunda mu gifaransa je lui aide ma existence je lui aide Mu gifaransa ukuntu ukunda muzehe mu gifaransa Je lui aide ma président. Yes. Ngo bisubire mu genda gakeye barabyumva. Je lui aide mo président. Ugura vuze ngo ukunda muzehe mu gifaransa. Yes. Uzi gifaransa cyinshi. Wowe uzi gifaransa rwose. Uzi gifaransa cyane. Yego cyane. Wowe uzi gifaransa. Akose. Bakanyuka ariko nabasa era uyu nguyu nawe nubwo abana n'ubumuga numuvandimwe wacu n'umunyarwanda nkatwe kandi nawe yadusanze hano akabana twishimye gutya nawe biramushimisha noneho kama nkarasta kuko buriya n'umuntu ufite dreading aziriya wenda hari cyabagira ngo yibutse abanyarwanda bakundaga rakidube cyangwa bakundaga bobo marire natwe niyo mpamvu iyo tumubonye kuriya ntago twamufata ngo tumuha kato tumushyire ku ruhande kuko wenda tumva ibyo tuvuga cyangwa ataroba ibyo dukora iki bwenu aratwishimira cyane kuko natwe igiye fite ikibazo nyabugogo harukuntu cyabanyaga bahashinga ibintu by'amafuti n'ibiki byose sibyo ibintu ngo byubujura ibintu ngo by'abantu bacapura ibiki byose oya nige ndikubaza nyine none maze iminota 5 meze neza nta kibazo cyagenze abavandimwe musaza hari cyose basanga nabo byose biva ku musaza washyize inzego zishinzwe umutekano ubuno kwa nyabugogo hari inzego zitandukanye hari urwego rwa gisirikare hari urwego rwa polisi hari urwego rw'abadaso hari n'urwego rw'abanyerondo bashinzwe umutekano hari n'urwego rwa sécurité kuko icyo bita kubijisho rya mugenzi wawe nshobora kuvuga ngo kirante kindeba ariko iyo uri mu kazi ntago bakibuye uyu nguyu umenye ngo nshinzwe uyu muntu utwaye igare ngo niwe ndeba gusa ntago baguhotera ndeba nimba rushatse kukwambura nange ngomba kuza kaba nagufata tukamushikiriza kubijisho rya mugenzi wawe nicyo dushinzwe mu buzima bwa buri munsi kandi usibye natwe n'umuturage ugenda yemerewe kuba yagucungira umutekano nawe ukamucungira umutekano mu buzima bwa buri munsi mubaze umwana waramutse ngize nk'ikibazo nkajya nk'ikintu cyanjye mbura nakibariza umva buri muntu wese ni ijisho rya mugenzi we uko twicaye aha buri wese abacungana na mugenzi we urabona duparitse amagare hariya ariya magare cyangwa iriya moto buriya ntago ngewe nabona umuntu yeguye igare hariya ntamuzi ngo mvuge ngo uriya muntu bimeze bite ngewe buriya ntazi ko ari irye kumufata biroroshye cyane rwose tuba tuziranye kuko nta muntu wakora ku kintu kitari iki uramutse ubonye umuntu wabona ko ari igisambo umva nuko tuba tutari kumwe mu ikipe ikipe tuyiworere hariya n'ubundi waba umubona ibintu bitatu byonyine kuba agenda ahengereza ubwo aba afite ubwoba kuko abacungana n'abandi bantu icya kabiri kuba ashobora kuza akatuneka twebwe nk'uko twicaye uko ibisambo n'ibyamaneko akareba ya kipe nka ba nyiri ibikoresho akaza akabanza akareba buriya icya gatatu rero ni ukuba yaba afitemo abandi bantu
bashobora kumunekera we akiba eh buriya nuko none se ibintu wabibona byose kubona ku muntu eh buriya ushobora kureba umuntu ugahita umumenya none bararugura umbwire umuntu ufite ikibazo oya ntawe ara ntawe eh bara n'abantu eh bara n'abacu iraga bara nuko nuko baticaya bara bose n'abacu turaze se kwanze kuza kutuganiriye eh bora naho bafite ibyabo bitekerezo aha bose turabuze buriya eh cyane bari bicokoza turabuze uko bareba buriya bose n'abacu kandi bagomba gutora muzeyi icyane Eh, Namazi nigeze mpabona ariko namazi numuriro icyo kintu nicyo cyambe cyatuma natura muzehe ishuro ijana ku ijana amazi numuriro n'imihanda kandi mu misozi miremire kandi ibyo bintu ntibyahozeho impamvu ya kabiri umuntu wahagaritse genocide ninde muntu wakwanga kumutora impamvu ya gatatu yitaye ku bantu kubageze mu zabukuru umuntu wageze mu zabukuru yaba yarize abatarizwe yo ufite imyaka 45 ukaba nkorera I Kigali ariko iwacu mu majyaruguru ufite umuryango njye ku munsi ushobora gukora amafaranga 56 umuryango ukawutunga nawo kari nanjye nkaje nakano kakagura nakano kano ari nakacupa kakawo cyane gose sinakara uvuga iki ku bantu bavuga nabo Rwanda anga muze mana yanjye nuko hari ndu musaza kandi nubwo yari naba ndu musaza ngeze mfite imyaka 45 nanjye ubuganje umuntu wavuga nabi usibye namuze wavuga n'igihugu nabi namutangira amakuru kugira watangira makuru kugira inzego muba mukora neza tuba dukorera rwose inzego zegereye abaturage ntabwo dutenye umusirikare sidutenye umupolisi bise turabiyegereza cyane nabo bakatwiyegereza abana bawe ni bangahe mfite abana batatu bariga se abana banjye bariga bishyurira ngahe umwana umwe mwishyurira ngahe ngiye ngira amahirwe kubera njyewe nta nyina bagera ngira amahirwe witabye Imana oya twatandukanye natandukanye uracyarira abana bawe abana banjye ndi kumwe nabo none w'ikintu cy'ambere umukuru ariga mu wakane secondaire wakane secondaire ari arihegwa na leta na leta buretse arihegwa mwana we mukuru ninde murihira arihegwa na leta leta irira n'abanya nayo nzi ko babafasha mu kuriya make ariko mukari gata ubwose umwana wanjye usibye wenda dukoresha utwenda arihegwa na leta ibindi byose ni leta ni leta Leta ni umubyeyi none nanone ikintu cya mbere nanone kinini nibagiwe kuvuga abana ku ishuri wowe wigeze ubona abana wavuka wigeze ubona abana bajya ku ishuri ikigo kibagaburira hejuru y'amafaranga 900,000 inote igiceri kizana 900,000 bakajya igihembwe cyose wigeze ubibona icyo kigo ni icya emuze ibi bigo byabyo byose by'iwacu hano I Kigali ntabwo mbizi ni mu kahe karere mu karere ka Gakenke ibigo byose bararya rwose barajya ku ishuri urangaye ku gihembwe ndi ku gihembwe ntanga inote y'igihumbi ku mwana umwe ubwo n'abana babiri tanga 2,000 undi wa kabiri nawe ngira amahirwe kubera nyine y'abana banjye bafite ubwenge ubu mwana wanjye wa kabiri ariga kwa Sina Nyirangarama ariga n'abayu ni n'umuhanzi ufite na telefone yatacu ubu namukwereka mu bana Sina rero Sina Gerard umwana wanjye wa kabiri niho yiga bamwita Mr. Mbori mu izina rye ry'ubuhanzi none se we ntabwo uri umuhanzi ubwo se we yabikuyeho banza ucurure banza some rwose banza ugasome kufite amateka menshi wabaye unsomejera urumva yewe rero leta y'u Rwanda na ibintu nayishimira ni byinshi cyane mbasha gukora 5,600 kandi nkagira n'umubyeyi wavukanye ubumuga nubwo leta muzehe yamugeneye agafaranga arakabona agafaranga ubigenda bite kecyo wanjye urahembwa ku kwezi mugeze urahembwa ku kwezi yeah urabona udufaranga anadakora urabona utwa dufaranga twabageze mu zabukuru mukecyo wanjye afite imyaka 90 arabona ko utu dufaranga buri kwezi ku murenge sako aranyaruka
atuma umusiki wanjye akanyaruka kaza kutuzana urumva ko ufite amateka menshi na muzehe kabisa tuzana byonyine ngira amagambo abiri wamubwira munamutse muhuye bwa mbere abiri namutse muhuye usibye kumushimira gusa nkamubwira nti warakoze wabohoye igihugu abaturage baratekanye tu baratekanye namushimira gusa kandi naho nicye kandi namushimira kandi nzi neza ko naya makuru muri kudu kuramu nawe arabibona kuga ko abatura kandi asenya mu gogo kajya haca gogo cyane rejo ubundi aradushuhu haca babyagenze bite ko muta muzuri aradushuhu bese muturuka yuko muno muta muzuri mihanda muta muzuri kwebwe none iyo nyuza hano nyabugogo yari buhagarare dusanga tubimenye kubera hano hejuru habari abantu benshi cyane hano hejuru mu mataje bahita bakuramo abantu bose bakajya hasi iyo barakuramo abantu hasi tuba tuzi ko ari budusuhuze iyo bari kugenda baba bacunga umutekano zima mubwa natwe tukahaga ku muhanda paka dore ejo bundi aturutse aho ndagera hariya haragura uzatorera he njyewe nzatura mu murenge wa Muhima uri kuri lisite y'itora ndi kuri lisite y'itora ni no kuzataha mu rugo muri weekend ariko nararebye navuga nti naje muri weekend ntabwo nagaruka ku wa mbere none nzataha mu wundi weekend nzabanza ntore mbone gutaha batubwiye ko witwa nde nitwa Rubaduka Theoneste ry'imihanda izina ry'umuhanda ni Asumani amazina y'imihanda n'indi yabita oya Asumani mbese kwitwa Asumani ni njye wagiye impamvu nagiyise nkigera mu mujyi wa Kigali nakoranye n'abasilamu hagira ngo ni ikiragi ntabwo wasa kuvuga afite abantu n'ubumuga bwo kutavuga byose hamwe nonese ko nabonye mvuga kumva amakamera nk'ubu uravuga we ushaka kumucira amarenga yesi akaza turamuzeye nawe cyane hari umugabo arambwiye ngo abana bibigira ubuntu akabishyira igihumbi cyonyine cyo kurya pura hano nangaye nyabugogo pura nangaye ipura porosesi y'igihumbi kuvuga ngo mwege ipura ni igihumbi ku munsi urya ipura y'igihumbi uriya musaza ari igihumbi akishyuriraho umwana we ku ishuri akarya ikihembwe cyose cyane rwose nawe wawe se n'uwo cyane wowe nawe arya ku ishuri nanjye aryo ku ishuri niwe utagira umugore ndamufite n'abana babiri bariga biga pirive mbishyurira ibihumbi 50 guhiki ukora ibiki nakubwiye ko nshinzwe gutwara abantu n'ibintu mfite abana babiri umuhungu n'umukobwa bavukiye umunsi umwe ni impanga wabyaye impanga kubyara impanga si biba bimeze bite ni ibintu biba bikubiye cyane biranagora cyane mu buzima busanzwe aryo ushaka kuvuga se biterwa n'icyo ushaka kubaza uri kuri lisite y'itora hajya babireba gute ndetse amaye nkaye ubu se uzatora ngomba gutora utora ni ryari cumi n'eshanu ubu ntabwo uzi igihe uzatorera ndakizi kuri 15 uzatorera he ikibazo mfite ukuriye ba urutu umuntu ku rutonde
ukuntu bareba umuntu yagiye gutora kuyanga yebe kare kuri liste ni gute kuyanga umuntu yirebe kuri liste uzamenya gutora kugi utarije kuri liste ndabara kuri telefone kuri liste umuntu ajya ku murenge uwe murenge utubamo abarasta kari yendere turaganiriye sisi kusa ko karimo ndakugenda ntugire ubwo byo ntugire ubwo yego yego kuri ari mwe na rimwe ikintu cy'ambere kiba kidushimisha ngiye ikintu kidanganya bwo habaga impano nyinshi navuze n'umusani numwe ntabasani bakiha dore impano ya mbere hari wenda nk'ubu nkanje nakitangaho urugero iyi impano ngiye nditangaho urugero impano ya mbere niyo kubana n'abantu kandi buri wese akakwiyumvamo no guca bugufi muri kandi ukubaha abagenzi bawe kandi buri wese ukamuha agaciro mu rugero arimo nta kuvuga ngo ngewe nguriya ni umukire uriya ni umukene ngo ngewe ngo nduye kukubona umuntu wowe ukabasha kuvuga ngo uriya kwako tutari kumwe reka mushyire ku ruhande niyo wabarega umuruta cyangwa utari mu kigero kimwe ugomba kumwegera ukamuganiriza nimbe no muzima bubi cyangwa nk'uko wenda ngo wowe wenda ngibisambo cyangwa ngo babita bazama yobo ziri ku muhanda kumwegera ukamuganiriza bose nyabwo zira cyaba barahari barahari ariko nibakeya nibakeya ikintu cy'ambere kibaho ni ukumwegera wowe ntuzi umushyiraho igitsuri ikintu cy'ambere wowe urumvise muzakwita general kano Kano ni biturutse kuri zira filime za John Rembo niba mbonyeta Kano ariko nyine nitwa Kano. Nitwa Colonel ubundi. Oya. Amazina nyakuri ni Mutsinda Shyaka Jiri. Uvuga izina ryine rya muze numvise akwi. Kuri nyitange nitwa Kanombe ni buryo bwo kuri hina. Ni Kano. Arari. Arari hina. None ikintu cy'ambere kiza kibaho nimba ubonye umwana nkabita mama ibo bazita Marine ziri ku muhanda. Wirinda kugenda umushyiraho igitsuri ahubwo ukamufata akaboko ukamasha kumuganiriza ukamugira inama nkuko bajya baza ati wampaye ijana ese wampaye na desa nkajya kwigurira karindazi icyo gihe nimba ufite ijana cyangwa 200 uba ugomba kuyamuha kuko naba ari mu buzima atishimiyemo ariko ukabasha kumwegeza ukiyamuha ukamugira inama y'uburyo agomba guhindura iki bwa buzima arimo utamugiye kure kandi duhora tubishishikariza abantu mu buzima bwa buri munsi tutabagiye kure urakoze cyane kabisa Ikindi kibazo mufite ni iki? Ikindi kibazo dufite hano. Hano muri Maferoge. Hari abanyonzi baturuka za Korea mu majyepfo bakaza gukorera hano mu mujyi wa Kigali. Umunyonzi akava mu majyepfo ni gare se? Eh akaza. Ariko yaje hari nk'akuru kwa abasekirite. Iyo tuhageze hari tukamufata, turamati rero kuvira Feroge ni ikibazo. Hajya abare mambutiyaje abanyonzi abanyonzi babi Kigali hari ababa babizi hari n'abaje baba batabizi baba ni batabizi nibo dufata hari umuntu uje kushobora kuza kunyonga Kigali nta byangombwa atazi n'ukuntu bimeze niba wabona itafata kugira ngo avere Feroge hashobora Feroge imodoka Feroge imurekuye imodoka imurekuye akatahura na wa munyonzi utabizi ugasanga babaye ikibazo baramugonze ariko kwebwe nkatwe b'abasekirite nako b'abasekirite ahita ngufata nako bati rero ibintu warukoze ni amakosa yego cyane ari ibintu kwebwe dukoresheje nka koperative ya Kigali hano bita i Kigali abasekirite Nyarugenge abasekirite kwebwe duhari ducunga umutekano mufite abasekirite bayo oya na polisi ziradufasha nabo baradufasha kuko ku nzego zo hejuru nabaraduhamagara yego izo ni serivisi mutanga hanyuma se nabaye bahanzi basohoye indirimbo z'amatora Bruce Melody yihe iyo ndirimbo ni ikibazo inyatsi ni uwa ntabwo nzahantu avuka nabanza mbwira Bruce Melody izina ryayo Bruce Melody izina ryayo iyo ndirimbo yaririmbye y'amatora ngo tora Paul Kagame ku gipfusi ni gutya Melody yaririmbye ndamubeshye ni Bruce Melody yaririmbye ngiyi ngo tora Paul Kagame ku gipfusi mu ndirimbo yitwa gutya ndeko ku gipfusi ntabwo bibereye yego ubuze uwe gisupusupu yaririmbye iyihe ikipe itsinda twahoze tunaririmba ejo ku murenge hariya karama ikarama none urayibagiwe ikipe itsinda ndiyera mbona wae nayo ngiyo naho ngaho mbizi ikipe itsinda ni iyihe ni reyo ni umusaza FPR oye ariko hari umurenge
Oya ntago ndumureye. Fani ya kipe. Nubwo nduwe mu majyepfo ko ntago ndumureye. Fani ya kipe. Aperi. Ah kwera iki fana aperi. Nukwera ko mbona ari igezweho. Ah we ntago fana. Ntago ubuse uri umufana. Ndu umufana. Uri umufana ibigezweho. Nda bya atari. Eh. Ako rasta ari nyuma yihishe. Rasta mo nyari nyuma. Eh rasta yabaye yegamye ho. Eh buriya abarasta. Nabantu bakunda gutuza. Eh. Eh bagaje bakurikirana gahunda. Nimanga buri amwihore. Eh eh ntiwumva se. Hanyuma nabashimiye cyane abasaza. Nabashimiye bya atari kabisa. Last man. Ari kintu nakongera umusaza. Eh yego. Cyongereho. Bitewe na gaciro yaduhaye. Yego yego. Nje iyo nkumbu y'ijambo Republika y'u Rwanda. Nkumbura nk'umusaza bitewe n'ibintu yatugejeje. Yaduhaye umutekano aduha kubaho neza aduha n'agaciro nk'abanyarwanda ingengabitekerezo zarahagaje n'uwari uzifite yasise mu mitima we twese turi abanyarwanda agaciro ni yego poro musaza Ni poro. Abandi bose ibyo biyamamaza ni poro. Ariko je mbona nyara umuntu wace hano ibiyamamaza kandi twari duhari. Yakwiyamamaza tinya umusaza wahagarice genocide. Agahita atanga agaciro tukitwa abanyarwanda. 94 kwitwa umunyarwanda cyari kibazo. Ariko none hagaciro yatanze. Ijambo ano twese wimbira ngo turaba ni ijambo abanyarwanda ubyange ubikunde turi iki abanyarwanda yego ni yego winzimuza birenze ni yego ni poro musasa poro urakoze cyane yego dukunda ni yego muri akantu wenda nagira ngo dusorezeho tuvuga urabona mu kazi dukora hajya haba minzitise urugero rwa mbere hari nkuko wenda abatuyobora abaparika mu maferuje abaparika sansenike harukuna manuka yamanuka sansenike akabagonganye wenda n'umotari cyangwa imodoka izamuka iri mu ari mu mukono uzamuka uyamugonga ugasanga uri mu makosa amurushije amahane ikintu tuba tubasaba nk'abanyamakuru nuko mama mugomba kuhagera nabo ubwabo mukajya mushyira mukabaganiriza mukabereka buri wese kagomba kugendera mu mukono we kandi akubahiriza iki yes kandi akubahiriza amabwiriza aba mu muhanda nimba feruje zigufunze hagarara ukurikize amabwiriza nizikurekura ukomeze nimba zigufunze hagarara kugira ngo utabangamira abo feruje zirekuye kandi kindi mugomba ni baparetse bamanuka sansenike nabo mugomba kubagira inama yo kugira ngo bahagarare mu cyerekezo bemereye batabangamiye urujya n'uruza rw'ibinyabiziga bitewe n'icyerekezo buri kinyabiziga yes ubwo nicyo nasorezagaho murakoze kandi icyo twishimiye no kuba muje mukadusanga aha kandi mujye nabo mubageramo munabaganireze mubereke yes mubayimaganiriza mubereke inzitizi zo mu muhanda cyane ingaruka kugira ngo barinde ubuzima bwabo nabo batwaye kujya batabushyira mu kaga murakoze cyane reka nigendere kabisa uyu ndubusaza yadukuye mu bibazo bindi byose twaye dufite ubu turakora neza bakureba kwanje meze neza cyane twagira umukiza Emmanuel amazina yo kuri Satan aya niyo twagira umukiza Emmanuel nayo ukoresha niyo nitwa ku itariki 17 z'ikintu kiza mu Rwanda tuzatora muze yego kuri kizatora muze ntacyo atankore bro uzi wacu se ni hehe yibwiri inyamagabe bro uturuka inyamagabe ikabite bikaduha kari kure urumva negama twumva umve uburyo na nababaye nyumaza no gusubizwa nabonaga imodoka ya mbere bayitaga witwa mirigita bayitaga yari ya mirigita imodoka ya mbere n'umumama w'umuzungu yarakoze ibintu byiza cyane ya
yabashe gufasha abana b'imfubyi yego oya yarabafashe muri genocide yakorewe abatutsi iyo yarafite bahita kombenezo kombenezo yego yego rero trebari yego nabonaga nge w'imodoka nkumva ko na ari ibintu bitangaza kubanga ukajya ngo ijuru riramanuka yego ubu rero tuvugana ndayitwara unatwara imodoka warayibona ukiruka kategori zirenga azikuye ngongomani oya ni nyarwanda bro ni nyarwanda bro utwara imodoka imeze ite ubu tuvugana akazi mfite ubu ngubu ndi gutwara fuso fuso donge shashi kandi mbere gutega imodoka byari danje kuva mu myaka ya butoya kuva nyamagabe uzi kigali byari bimeze bite byari hata naje 97 niba nta ni kigali bro narakubititse ariko duciramo mu cye kuma yanje mama yanje uradukingirije muzehe uradukingirije mama yanje yee ko duciye mama yanje urugendo rutari ku buzima bwawe ubuzima bwa kigali ubuzima bwanje kuzi kigali naje mpanze imodoka waje ufashe uparamye ku modoka eh mparamye ku modoka uza no kuyitwara ifuso eh ubu ndayifashe ahubwo se bwo ugira ngo byagenze gute kuko tutasanze imodoka biri hano uri gupakira se oya ubu ngiye kuruhuka ejo nibwo nzajya nzajya ibukavu ubukavu muri koko yego murameze neza ubu urumva ko bimeze ngaho duce kumanjye kubwo buzima bwawe ubuzima bwanjye rero wa musaza ugeze i Kigali uraje uraparanye ugeze naraje mba ahangaha hano i Kigali mpita njya kwiga elegitoronike ngo ni n'umutekinisiye bro uri umutekinisiye wa dada ni n'umutekinisiye wa imodoka ipfura yikorera oya oya elegitoronike cyangwa ufite za kamyo za kera zidakoresha amawaya ubu tuvugana imodoka mfite ubu ni zimwe z'ubu z'ubu nshyashya z'ubu nshya kandi imihanda ntabwo zigipfa n'ubundi z'ubu n'izi oya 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 ngaho tubwire ubwo buzima bubi nyine hari ukuri ubuzima bwanjye bwari danje ubu rero niba se wabayeho utarerwa n'umubyeyi ukibona i Kigali nta muntu wasaba bro ukabaho ukagira imyaka nk'iyo mfite nkagiraho nshaka n'umudamu bro dore we ufite n'imeta rwose wowe na proud ako se abashoferi turabazi naragafashe naragacaki yego yego naragacaki yes none se nkubaze abashoferi ko tubazi hari ukuntu ngo mugira gutya kwa kundize eh ariko se wowe ni wabikora oya gera ngo nabikora wabikora neso umaze iminsi ne cyangwa itanu kandi ukeneye yego yego rwose ni iyo ngiye urabikora no kajya ubikora ariko oya uwije muri Zaire niho ubikorera oya Zaire ni ya kera man muri ko umusa gaje mbwire mbese aruzatora muzi muze umva nkubwire nubo kategori ifite iyo ngubu barayimayisha barayiguha unze ngiye ngikurura ngire ngikurura noneho uratwike ni muzesha mbere mbambe cyane impamvu ya mbere iya mbere yamvanye kaduha yego ikaduha neza muze yamvanye kaduha muze yakuzanye ate na oya buretse ubu tuvugana reka ndebe hariya nabaza kundeba araza kumenya izina banyitaga sindivuga ariko bose barandeba ni njyewe ubu wavuye ikaduha umwe wa kera ubu tuvugana ndabasha kwishyura mituweli yanjye ku gihe ndabasha guhembwa aya mafaranga make se ifaranga byinshi ningahe rero ubu tuvugana ubu tuvugana abiri n'itanu ndetse se nkana yes kora abantu bo muri ofisi urusha ibifaranga mpembwa abiri n'itanu umwana akabaho neza ariko ufite abana bangahe babiri abana babiri biga mu bakangahe nitwa papa sonia sonia niwe imfura yanjye papa so yes iyo ni impamvu ya mbere wavuye ikaduha kubera muzehe iya kabiri rero papa soni iya kabiri kajya kubwira impamvu natinyaga imodoka nayo mbona niruka none umuntu ujya nyitwaye yego kubera muzehe muzehe mwihorere papa soni impamvu ya gatatu
impamvu ya gatatu ndatuye aha kwera muzehe ndatuye yego papa son nta nago nkodeshe yego papa bori kigali ikigali aha papa son karamukire oya nago wonyize ku mutima ni nayo mpamvu ubu tuvugana muzehe ni kugipfunzisha iki ngiki yego rwose ayako papa son impamvu ya kane impamvu ya kane ubu tuvugana yego ndeba neza yego cyane ariko yego ndi kukubona yego ubu tuvugana aho nicaye yego customer yego ubu aho nicaye ndamutse ndyamye gutya yego yego ukaryama ukaryama hano bandindira umutekano paka ugasinzira paka paka papa soni paka paka nashi yego icyo icyo giye byabagaho icyo giye byabagaho yego none subo yagatano ariko eh uracyasobanura iyo ngiyo yagatano yo yagatano yo ahubwo ndacyayoboye yagatano yo yego byanditse umva si yagatano umbajije yagatano navuze gusa byongereza hano handitse gutya bro eh bro yego nyibwira rata yagatano impamvu yagatano ubu tuvugana shaka kuzamuka cyane kuzamuka cyane indirevo nkava kuri njyewe urumva nanjye nkikorera ukatwara ikamyo yawe pasono n'umukire nanjye nkikorera pasono n'umukire kubera ndese kubera ndese kubera nde kubera nde kubera iki n'umukire agame poro agame akuzi kaduhazi bro akose ndahumva gusa uri muto ndabizi ndahumva kaduhazi rinda muntu zikaduha kaduha ni kuri cyonzi Nina munuzikado. Yego. Sorry. Nakuciye mu ijambo. Yego. Udatura muzehe. Ntabwo njye bafite. Byabyanze. Nina munuzikado. Udatura muzehe Paul Kagame. Ntabwo njye bafite. Udatura ku itariki zingahe? 15. Kubera iki babishyize ku itariki 15 rero? 14 rukumva nabo hanze iyo ngiyo. Yego. Sibyo? 15 ni zacu twebwe abanyarwanda bene igihugu. Sibyo? Shimi yanjye. Umusaza. Amazu mucyaha foruzu. Mucyafura yuru. Ama etage meza cyane. Yego. Kubwa impamvu za muze. Yego. Urakoze cyane. Urakoze. Papa son. Urakoze cyane papa son. Urakoze rwose. Yego. Yego cyane. Yego. So ni the choice live rero ni banyita de chiza. Eka tugira gucya dusoreze hano kabisa kugira ngo turebe ko twabasha kubarekura bajye mu mirimo yabo banyita de chiza. Tujye hano nyabugogo turakomeza tunabatembera tubereka n'ukundi hameze n'ibindi byose uko bigiye byese gake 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 gake. Turacyari kumwe live the choice live. Thank you. The choice live.